turagushimiye mubyeyi wacu, tugushimiye ko mu nama y'agakiza tudahari wateganije uyu munsi ko tuzaba turi muri iri shyamba kugira ngo tubonane nawe, uduhe inama, uhabwe icyubahiro. Wadukunze tudafite igikundiro, utugenera ibyiza tutabikwiriye, izina ryawe rihimbazwe. Tugusabye imbabazi z'ibyaha bituma tutabona mu maso hawe, kugira ngo utwezeho gukiranirwa kose, utwezanye n'iri teraniro, tubabera kubw'amaraso y'umwana wawe, dushima izina ryawe. Tugukeneyeho byinshi kuko turi abanyantege nke, turi imbere y'umuganga, turi abarwayi bafite indwara zitandukanye, ariko ukaba uri muganga ushobora indwara zose. Turagusabye kugira ngo he kugira n'umwe utaha atabonye imirire cyangwa se umuti uhanye n'indwara ye, nuko twese nidutahana gukira mu ngo zacu, dushima izina ryawe. Indwara tuzanye aha ngaha ni iy'icyaha, ni iruta izindi zose. Tugusabye kuyituvura muremyi wacu, kandi n'abababara umubiri uzi uburibwe bwabo, uzi imiremerwe yabo, ubafashe nabo nibatahana gukira, duhimbaza urukundo rwawe. Iri teraniro ukomeze kuririnda hamwe n'abagaragu bawe n'abaja bawe bari hirya no hino, uyu munsi tubone mu maso hawe, tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Dushimye Imana kubera yuko twageze inaha nimugoroba. Imana ikaba yaraturindiye mu mayira, tukaba twageze hano amahoro. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Amazina namaze kuyavuga, n'intashyo zo kwitorero ry'iwacu. Mu minsi yashize niho twari turi mu gihugu cy'u Buganda, twavuyeyo mu bihe bishize ariko ntabwo ari kera. Imana yaturindiyeyo, usibye ko twakuyeyo malariya ariko nayo ikaba yarakize. Uko bigaragara nubwo itarakira neza mu mubiri, ariko hari ibimenyetso byinshi byo gukira. Imana ihabwa icyubahiro. Dufite umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana, rero kuko ari wo mwanya turi hano imbere utuzanye, tugiye kuganira ijambo ritubwira ngo ubugorozi buheruka. Niyo magambo tugiye kuganirira hamwe, ubugorozi buheruka. Ijambo ry'Imana, iyo ikintu giheruka nta kindi kiba kigikurikira. Iyo bavuze ubugorozi ku bantu b'abashyitsi, ubugorozi ni ijambo risobanuye ngo ni ugusubiza ikintu mu mwimerere wacyo, cyangwa se ngo ni ukugisubiza ishusho cyahoranye kitarangirika. Niryo jambo risobanuye ubugorozi. Iyo bavuze buheruka, nuko haba hari ubwabanje, haba hari n'ubuheruka. Iyo bavuze ngo ikintu kiraheruka, nta kindi kiba kigikurikiye. Niryo jambo tugiye kwigira hamwe, ubugorozi buheruka. Ariko turaza kuganira ku ngingo zigera muri 3. Ubugorozi ni iki, umugambi wabwo, n'icyo bumarira ubwakiriye. Nibyo bintu turi buze kuganirira hamwe. Ubugorozi ni iki, umugambi wabwo ni ubuhe, icyo bumarira ubwakiriye ni ikihe. Niyo magambo turaganirira hamwe muri uyu mwanya Imana iri buze kuduha. Mu gitabo cy'umubwiriza, igice ni cya 7, umurongo ni wa 29. Umubwiriza igice cya 7 umurongo wa 29 haragira hati: dore icyo nabonye gusa ni iki, ni uko Imana yaremye umuntu umutunganye, ariko abantu bishakiye ibihimbano byinshi. Ubugorozi, umugambi wabwo cyangwa se igituma buhaguruka, nuko haba habayeho ibihimbano byinshi, Imana igahagurutsa abagorozi. Mu gitabo n'ubundi cy'umubwiriza igice cya 1 umurongo ni wa 15 hari iri jambo n'ubundi ndongera gusoma: ibigoramye n'ibigororwa, kandi ibyabuze ntibibarika. Ijambo ubugorozi ni wo mugambi, ni ukugira ngo ibyagoramye bigororwe
kandi ibyabuze bigarurwe. Yesaya 40 umurongo ni uwa 3. Nanone uyu mugaragu w'Imana Yesaya hari ijambo ari buze kutubwira muri uyu murimo w'ubugorozi buheruka. Yesaya 40 umurongo ni uwa 3 haragira hati: nimwumve ijwi ry'urangurura ngo nimutunganize Uwiteka inzira mu butayu, mugororere Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa. Igikombe cyose kizuzuzwa, kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa, n'ahagoramye hazagororwa, n'inzira zaruwe zizaharurwa, maze icyubahiro cy'Uwiteka kizahishurwa, kandi abantu bose bazakibonera rimwe, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Uyu muhanuzi Yesaya yeretswe ubugorozi umurimo wabwo cyangwa se n'inshingano bagombaga gukora. Ni ijambo rivuze ngo nimutunganize Uwiteka inzira mu butayu, mugororere Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa. Igikombe cyose kizuzuzwa, kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa, n'ahagoramye hazagororwa, n'inzira zaruwe zizaharurwa, maze icyubahiro cy'Uwiteka kizahishurwa, kandi abantu bose bazakibonera rimwe, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Iyi ngingo yakunze gutindwaho cyane yerekana umurimo w'ubugorozi. Nuko ijambo ry'Imana ribwira buri muntu wese ngo natunganirize inzira Uwiteka mu butayu, agororeye Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa. Ubwo ibigoramye byose bizagororwa, niko ijambo ry'Imana ritubwiye, kandi igikombe kizuzuzwa, kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa, n'ahagoramye hazagororwa. Iri jambo rivuze ngo umusozi n'agasozi bizaringanizwa, herekana uburyo umugambi w'ubugorozi nukuzana guhuza icyerekezo, guhuza umugambi, abakuru n'abatoya, abiyise amazina akomeye n'abatavugwaho, ngo ubugorozi umugambi wabwo kwari ukubamanura ngo buri wese akaba angana na mugenzi we. Iri jambo ndongera ndisome muri Matayo igice cya 20, niho ndaza kongera kurisoma. Igice cya 20 umurongo ni wa 20. Maze nyina we bene Zebedayo azana abana be aho ari, aramupfukamira ngo agire icyo amusaba. Nawe aramubaza, turashaka iki? Aramusubiza ati, tegeka ko abana banjye bombi bazicara mu bwami bwawe, umwe iburyo bwawe undi ibumoso. Yesu aramusubiza ati, ntimuzi icyo musaba. Mwabasha kunywera ku gikombe nzanyweraho? Bati, turabibasha. Arababwira ati, ni ukuri igikombe cyanjye muzakinyweraho, ariko kwicara iburyo bwanjye n'ibumoso sinjye ubigaba, keretse abo Data yabitunganirije. Ba bandi 10 babyumvise barakarira abo bavandimwe bombi. Yesu arabahamagara arababwira ati, muzi yuko abo banyamahanga batwaza igitugu n'abakomeye babo bahawe kubategeka, ariko muri mwe siko biri, ahubwo ushaka kuba mukuru muri mwe ajya mu mugaragu wanyu, kandi ushaka kuba imbata kuba imbere muri mwe ajya bimbata yanyu, nk'uko umwana w'umuntu ataje gukorerwa, ahubwo yaje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe kuba inshungu ya benshi. Aya magambo ngo yerekeza ku bugorozi. Yesu kuko nawe yari umugorozi, ngo yari agendereye kugira ngo umukuru abe umugaragu w'abangana iki? Umugaragu w'abantu bose. Ubwo wa wundi bita perezida, babandi bafite amazina akomeye, babandi udashobora gupfa kubonana nabo utasabye audience, babandi utapfa kwegerana n'ibiro akoreramo. Umurimo wa Yesu, umurimo w'abagorozi, kwari ukumanura ibyo byubahiro byabo n'iryo terabwoba, bakamanuka agasozi n'igikombe bikagenda bite bikaringanizwa. Uwo niwo murimo wari ukomeye cyane. Niho Yohana rero avuze ngo avuze amagambo akomeye, avuze ngo igikombe cyose kizuzuzwa, kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa. Ubwo izo nzego zikomeye zitavugwaho zagombaga kumanuka zigasanga igikombe. Ubwo ni wa mukene, ya mfubyi, wa mupfakazi, wa wundi utazwi,
ijambo ry'Imana rikamanura uwo mukuru. Yesu aravuze ngo nuko ushaka kuba mukuru muri mwe ajya ahinduka umugaragu w'abangana iki wanyu, kandi ushaka kuba imbere muri mwe ajya bimbata yanyu. Nk'uko umwana w'umuntu ataje gukorerwa, ahubwo yaje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe ku b'inshungu ya benshi. Nguwo umugambi w'ubugorozi, kwari ukugira ngo igikombe n'agasozi biringanizwe, abigize abakuru bamanuke hasi, bose babe bangana imbere y'Imana. Kuko mu gitabo cy'uwifuzwe byose herekana yuko mu bwami bw'isi abaturage babereyeho gukorera abayobozi babo. Niko bimeze kandi barabyemererwa. Mu bwami bw'Imana ukomeye ni ukwiriye gukorera abandi. Ubwo rero ngaho nguyu mugambi w'ubugorozi. Muri Amosi igice cya 9 umurongo wa 13 hari nini jambo: dore iminsi zaza ni Uwiteka avuga, umuhinzi azakurikirana n'umusaruzi, n'umwenzi w'imizabibu azakurikirana n'uw'imbuto, kandi imisozi izatobokamo vino iryoshye, n'udusozi twose tuzayenga. Kandi nzagarura ubwoko bwanjye Isirayeli yari yarajyanwe ari imbohe, bazongera kubaka imidugudu yari yarashenywe, bayisubiremo, bazatera inzabibu banywe vino yazo, bazahinga imirima barye ibisaruwemo, kandi nzabatera kumera mu gihugu cyabo, ntabwo bazongera kurandurwa mu gihugu cyabo nabahaye, ni Uwiteka Imana yawe ivuga. Ubuhanuzi bwa Amose burerekeza ku bugorozi bwagombaga kuboneka mu gihe giheruka, aho ijambo ry'Imana rivuze ngo umusaruzi n'umwenzi w'inzabibu bazakurikirana n'uw'imbuto, kandi imisozi izatobokamo vino iryoshye, n'udusozi twose tuzayenga. Ngo n'abana b'Imana bazahaguruka hirya no hino bahagurukiye kwerereza ijambo ry'Imana, nibo bagereranyijwe na vino iryoshye, ngo udusozi n'imisozi byose bizatobokamo vino iryoshye. Yeremiya 7 umurongo wa 8. Reka twihute. Yeremiya igice cya 7 umurongo wa 8 harandi magambo n'ubundi uyu mugaragu w'Imana Yeremiya yavuze. Haragira hati, Yeremiya 7 haravuga ngo, dore mwiringira amagambo y'ibinyoma atagira umumaro. Mbese mwakwiba mukica mugasambana mukarahira ibinyoma, mukosereza Bali imibavu, mugakurikira izindi mana mutigeze kumenya, maze mukaza kumpagarara imbere muri iyi nzu yitiriwe izina ryanjye, mukavuga muti turakijijwe, ariko ari ukugira ngo mubone gukora ibyo bizira byose. Iyi nzu yitiriwe izina ryanjye mbese ihindutse isenga ry'abambuzi mu maso yanyu. Dore njye ubwanjye narabibonye, ni Uwiteka avuga. Ubu buhanuzi Yeremiya yahanuraga ngo kuko Yeremiya nawe yari umugorozi, muzamusoma mu gice cya 6 cya 7 nako murambabarira, ahagaze igice cya 7 guhera ku murongo wa 2. hari amagambo avuga ngo, umurongo wa 2, hagarara mu irembo ry'inzu y'Uwiteka uharangurira ijambo uti, nimwumve ijambo ry'Uwiteka ab'i Buyuda mwese abanyura muri irembo bajya gusenga Uwiteka. Uwiteka Nyiringabo Imana y'Isirayeli ivuga iti, nimugorore inzira zanyu n'ingeso zanyu, nanjye nzabaha gutura aha hantu. Ntimukiringire amagambo y'ibinyoma ngo muvuge muti, urusengero rw'Uwiteka, urusengero rw'Uwiteka, urusengero rw'Uwiteka nguru. Kuko nimugorora rwose inzira zanyu n'ingeso zanyu, mugasohoza imanza zitabera z'umuntu n'umuturanyi we, ntimubonerane umushyitsi n'imfubyi n'umupfakazi, ntimuvujirize amasota ariho urubanza hano, ntimukurikire izindi mana zitabateza amakuba, nibwo nzabaha gutura ahantu igihugu nahaye ba sogokuruza uhereye kera kose ukageza iteka ryose. Aya magambo ngo arerekeza ku mugorozi Yeremiya yari ahagaze mu marembo y'urusengero, ngo ariko yereka abantu yuko biringiye ibinyoma, biringiye ijambo ngo urusengero rw'Uwiteka, urusengero rw'Uwiteka nguru. Ariko ijambo ry'Imana yatubwiye ngo nimusohoze imanza zitabera, nimugorora inzira zanyu n'ingeso zanyu, ubwo ni imico n'amahame, mugasohoza imanza zitabera, nibwo nzabaha gutura hehe aha hantu. Mu gitabo cy'uwifuzwe ibihe byose naho ari amagambo ndaza gusoma kuri page yaho ya 69. hari iri jambo ivuga ngo 69
ni icyigisho ni icya cumi haranditse ngo ku manywa na nijoro Yohana yigaga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Amapica yavugaga icyubahiro cya Mesiya, ishami ry'igishyitsi cya Yesaya, umwami wo gukiranuka uzaberaho gucira abakene imanza zitabera n'abagwaneza bo mu isi, kandi azaba ari nk'aho kwikinga ubwugamo bw'umugaru, umuyaga n'igicucu cy'igitare kinini mu gihugu kirushya. Kubera we Siyoni ntizongera kwitwa umwirare, ahubwo izitwa inkundwakazi, mu gihugu cyawe kizitwa uwashyingiwe. Nuko umutima w'impunzi yari yonyine wari wuzuye muri yerekwa rihebuje. Yitegereza umwami mu bwiza bwe, niko kwibagirwa inarinjye gukomera no kwera bihebuje gutuma yumva ntacyo ari cyo, kandi ko ntacyo yari ashoboye. Yari yiteguye kugenda ari intumwa y'ijuru, ntiyigeze ashidikanya ku by'ubuntu, kuko yari yarubatswe n'Imana. Abasha guhagarara ashikamye adafite ubwoba imbere y'ibikomangoma byo mu isi, kuko yari yibereye imbere y'umwami w'abami. Yohana aratarasobanukirwa neza imiterere y'ubwami bwa Mesiya. Yari ategereje ko Isirayeli yakurwa mu maboko y'abanzi babo, kandi kuza k'umwami wo gukiranuka gushyirwaho kwa Isirayeli nuko ishyanga ryera ngaho ibyiringiro bye byari bishingiye. Yibwiraga ko muri ubwo buryo ari bwo ubuhanuzi bwatanzwe mu ivuka rye buzasohozwa. Bityo yibuka isezerano ryera, bityo amaze kudukiza amaboko y'abanzi bacu, aduha ubushobozi bwo kumuramya tudafite ubwoba mu kwera no gukiranuka imbere ye mu mibereho yacu yose. Abonye ko ubwoko bwe bwibeshye bukiyiringira ubwabwo kandi businziriye mu byaha, yifuza kubakangurira kugira imibereho irushaho kwera. Ubutumwa yarahawe n'Imana bwari bugendereye kubakura mu bitotsi no kubamenyesha ko bakwiriye guhinda umushyitsi kubera ubugome bwabo bukabije. Mbere y'uko imbuto y'ukuri bibwa, ubutaka bw'imitima bwagombaga kubanza kurimwa. Abantu bagombaga gushakira umuti kuri Yesu ari uko bamaze kurabukwa akaga gatewe n'ibikomere by'icyaha. Uyu muhanuzi ngo yabonye kwibeshya k'ubwoko bwe, abona kwiyiringira ubwabwo n'ukuntu basinziriye mu bitotsi by'ibyaha, ngo yifuje kubakangurira kugira imibereho irushaho kwera. Ngo ubwo butumwa yari afite Yohana bwari ubwo kubakura mu bitotsi no kubamenyesha ko bakwiriye guhinda umushyitsi kubera ubugome bwabo. Mbere y'uko imbuto y'ukuri bibwa, ngo ubutaka bw'imitima bwagombaga kubanza kurimwa. Abantu bagombaga gushakira umuti kuri Yesu ari uko bamaze kurabukwa akaga gatewe n'imikomere by'ibyaha. Ngo uyu murimo wa Yohana Umubatiza ngo yatangiye umurimo ariko ishyanga ry'Isirayeli ryibereye mu bitotsi, ngo amagambo menshi bari bayahanze n'ibitekerezo byabo ngo byari bihanzwe ku rusengero, ngo bakagira ibyiringiro by'ibinyoma, bagatamba ibitambo Imana itemera, ngo bari bibereye mu bitotsi by'ibyaha. Ngo Yohana agiye kubona, abona umurimo umuri imbere, ngo wo kubiba imbuto ugomba kubanza guhera mu kurima imitima, yagombaga kubanza kurimwa. Abantu bagombaga gushakira umuti kuri Yesu ari uko bamaze kurabukwa akaga gatewe n'ibikomere by'icyaha. Ubwo umurimo wa Yohana baravuze ngo ntabwo Imana yohereza intumwa zayo ishaka gushyekera umunyabyaha. Ntabwo itanga ubutumwa bw'amahoro bwo kwimakaza imitima itejejwe ngo yigumire mu mutekano uganisha mu rupfu, ahubwo itera umutimanama w'abagome kuremererwa n'imitwaro minini, maze imitima igahinguranywa n'imyambi yo kwemezwa ikoresheje ubutumwa bw'abamarayika. Imanza ziteye ubwoba z'Imana zishyirwa imbere y'iyo mitima kugira ngo ihe igitekerezo cyagutse cy'ibyo ikeneye, kandi ikakigira iti nkwiye gukora iki kugira ngo nkire. Nuko kwa kuboko kwari kwamanuye umunyabyaha kumugeza mu mukungugu kuzongera kwegura uwicuza. Ryajwi ryahagurukanye imbaraga mu kurwanya icyaha, ryatumye ubwirasi no kwishyira hejuru bigwa mu rujijo, ribazanye impuhwe riti urifuza ko ngukorera iki? Aha bari kwerekana yuko Imana ntabwo ituma intumwa zayo gushyeshyenga abanyabyaha. Bazasoma amateka y'uyu mugabo mu cyigisho bise ngo gufungwa n'urupfu bya Yohana, muzasomamo Yohana ntabwo yigeze atanga ubutumwa kuri Herode mu mushyeshyenga.
bumwingingiza umutekano utariho, ahubwo muzasome igihe Herode yari ageze muri cya gihe Herodiya amaze kumusaba igihanga cya Yohana. Muzasome amateka, aya mateka wenda ngiye kuyasomamo muri magufiya. Igihanga cya Yohana kimaze gushyikirizwa Herode, paje ya 76 ni icyigisho cya 22, abyakirana umutima wa kidayimoni, ukwihorera kwe kumwuzuza umunezero mwinshi, kuko yibwiraga ko guherwa umutima n'amahoro tutazongera kubura amahoro. Nyamara icyaha cye nta munezero na muke kigeze kimuzanira. Izina rye rihinduka ikivume, na Herode nawe arushaho kubura amahoro, yibuka ibyabaye kuruta uko byamugendekeraga mu miburo yajyaga abwirwa n'uwo muhanuzi. Naho ubutumwa bwa Yohana Umubatiza bwo, aho kugira ngo bucecekeshwe, bugenda buhererekana mu bisekuru byose kugeza ku iherezo ry'ibihe. Arembejwe no kwibuka icyaha cye, Herode yashakishaga uko yakwiyibagiza ibirego by'umutimanama w'akabibura. Icyizere yari yagiriye Yohana cyamuhoraga imbere, nta karuhuko yagize kubera guhora yibuka imibereho ya Yohana yuje ukwiyanga no kurarika kwe kwahagurukije abantu benshi n'inama ze zuzuye ubwenge. Akibuka n'urupfu ruteye agahinda. Yakoraga imirimo ya leta azengurutswe n'ibyubahiro byinshi, akagerageza kumwenyura ahari ngo aboneke nk'umuntu wishimye, nyamara kwari guhisha umutima ushenguka, agahora atinya iteka ko azagibwaho n'umuvumo. Hepfo baravuze ngo Yohana yabwiraga Herode ko nta kintu na kimwe gishwe imbere y'Imana, kandi ayo magambo yarashinze imizi muri we. Yari abizi rwose ko Imana iri hose, ko yabaye umuhamya w'isindwa yagiriye mu cyumba cy'ibirori. Yari yumva itegeko ryatanzwe no guca Yohana igihanga, ko yarebye uburyo Herodiya yasabwe n'ibyishimo, kandi akabona ibitutsi Herodiya yatutse wahoraga mu cyaha mu ngeso ze mbi. Ibintu byose yajyaga yumva n'umuhanuzi avuga, ubu none yumvaga bibwira umutimanama we, byumvikana cyane kuruta igihe Yohana yigishirizaga mu butayu. Ijwi ry'umutimanama ngo kuri Herode ntabwo ryamuturije, ngo ahubwo n'igihe yari mu nako Yohana amaze gupfa, ngo Herode yari azi yuko noneho agiye kugira umutekano, na Herode akagira undi mutekano. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira yuko mwumvise ari we yagize umutekano. Baratubwiye ngo ahubwo amaze kwica Yohana Umubatiza, ngo niho yumvaga ijwi ryahuranya cyane mu mutima we rimushinja ibibi yakoze, ngo kuruta igihe Yohana yariho. Reka ndebe ko ndaza kubona andi magambo ari mu gitabo cyitwa uburezi ndebe ko nza kuyabona vuba. Igitabo cy'uburezi, nayabonye. Baravuze ngo 133 niba ntibeshye, amategeko y'Imana aciraho iteka umuntu wese ukora ibibi ashobora gusuzugura ijwi rimuhana akaryirengagiza, ariko ayubusa iryo jwi riramukurikirana rikamubuza amahoro. Iyo ataryumviye rikomeza kumukurikirana kugeza mu gituro. Iryo jwi rikazaba umuhamya wo kumushinja ku munsi w'urubanza, n'inkongi y'umuriro amaherezo ikazakongora umubiri we n'ubugingo bwe. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko iyo umuntu aramutse yirengagije ijwi rimuhana, ngo ntabwo iryo jwi riceceka, ahubwo riramukurikirana ngo kugeza hehe? Kugeza mu gituro. Iryo jwi rikazaba umuhamya umushinja ku munsi w'urubanza. Hano hepfo baravuze ngo yumvise bavuga imiburo ya Kristo, Herode ahagarika umutima cyane, yibaza niba itazuye Yohana mu bapfuye imuhaye ubutumwa bwo gukiraho iteka ibyaha. Afite imbaraga ziruta iza mbere. Yahoranaga ubwoba bwinshi yibwira ko Yohana azahorera urupfu rwe. Herode yasaruye ingaruka z'imibereho y'ibyaha, nk'uko Uwiteka Imana yabivuze ngo nta mahoro uzabona, ntuzabona aho ururira ibirenge byawe, uzashidikanya ubugingo bwawe, uzahora utinya ku manywa na nijoro,
ntuzagira ikikwiringiza ubugingo bwawe, buzacya uvuga uti iyo bwira, buzagoroba uvuga uti iyo bucya, ibiteye ubwoba bwo mu mutima wawe bigutinyishe, nibwo amaso yawe azaba yibonera. Umunyabyaha aregwa n'ibitekerezo bye bwite, nta buribwe bubabaza kurusha inkubi y'umutimanama wacumuye idatuza ku manywa na nijoro. Rero wenda ngarukiye ahangaha, aya magambo arerekana yuko umurimo wa Yohana nk'umugorozi ngo wari wo kuburira abanyabyaha bakava mu byaha byabo bagahindukirira Imana. Mu gitabo cy'umuhanuzi nako cya urwa mbere rwa Timoteyo, igice ni cya 2, turihutira ku murongo wa 3, hari iri jambo rivuga ngo igice cya 2 umurongo wa 3 n'uwa 4, ibyo nibyo byiza byemerwa imbere y'Imana umukiza wacu, ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri. Imana ishaka ko abantu bose bagenza bate bakizwa bakamenya iki? Bakamenya ukuri. Ukuri gufite inkomyi zitandukanye, ukuri kuvanze n'ibinyoma byinshi, ku buryo mu gitabo cy'intambara ikomeye 413 hari iri jambo 413 haranditse ngo kuvanga ibinyoma n'ukuri guhagije kugira ngo abantu bakwemere ni umwe mu mitego ya Satani. Ndasubiramo, kuvanga, reka mpere nko haruguru gatoya, dushobora kujijisha tuvanga uburozi n'ibyo kurya byiza, ariko ntiduhindura kamere yabwo. Ibinyuranye nibyo biba ari akaga gakomeye iyo ibyo bititaweho. Kuvanga ikinyoma n'ukuri guhagije kugira ngo abantu bacyemere ni umwe mu mitego ya Satani. Hano bari kuvuga ngo umuntu aramutse afashe ibiryo byinshi ariko agashyiramo uburozi bukeya, ntabwo byose byahinduka ibiryo, ahubwo byahinduka uburozi. Sibyo hari? Nanone baravuze ngo kuvanga ikinyoma n'ukuri guhagije kugira ngo abantu bacyemere ni umwe mu mitego yande, ni umwe mu mitego ya Satani. Ijambo ry'Imana mu gitabo cya Matayo igice cya 15, ndihutira ku murongo wa 13, hari iri jambo nshaka kuvuga kugira ngo wenda rize kudufasha. 15 umurongo wa 13 aragira hati, arabasubiza ati, igiti cyose Data wo mu ijuru atateye kizarandurwa. Ndashaka iri jambo, igiti cyose Data wo mu ijuru atateye kizagenza gite? Kizarandurwa. Ayo ni amagambo yavuzwe na Yesu kandi yari amagambo akomeye. Wenda reka tuze kubirebera hano hamwe 334 uwifuzwa ibihe byose mu cyigisho cya 42. Haranditse ngo, arabasubiza ati, igiti Data wo mu ijuru atateye cyose kizarandurwa. Imihango n'imigenzo yashyizweho n'abigisha amategeko n'ibisi ntabwo ari iy'ijuru. Uko iyo mihango n'imizirizo yakwakirwa na rubanda, ntiyashobora guhagarara imbere y'ishungura ry'Imana. Igihimbano cyose cy'abantu gisimbura amategeko y'Imana kizahagarara nta gaciro gifite ku munsi Imana izaca amateka, ikazana umurimo wose mu manza n'igishwe cyose, ari icyiza cyangwa ari ikibi. Ntabwo bigeze guhema gusimbuza amategeko y'Imana y'abantu. Ndetse no mu bakristo ubwabo harimo imihango n'imigenzo ifite urufatiro rukomoka mu migenzo ya ba sekuruza. Imihango nk'ishingiye ku butegetsi bwa kimuntu gusa yasimbuye amategeko y'Imana yishyiriyeho. Abantu bihambira ku mihango yabo maze bakubaha imigenzo yabo, banga umuntu wari we bashaka kubereka ko bari mu ikosa. Mu gihe cya none ubwo twerekeje amaso yacu ku mategeko y'Imana no kwizera nk'ukwa Yesu, tuzagenda tubona urwango rumeze nk'urwagaragaye mu gihe cya Yesu. Zanditswe ku basigaye b'ubwoko bw'Imana ngo, nuko ikiyoka kirakarira wa mugore, kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye bitona amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu. Aya magambo barakomeje baravuga ngo, igiti cyose kitatewe na Data wo mu ijuru kizarandurwa.
Imana iturarikira kwakira ijambo rya Data uhoraho umwami w'ijuru n'isi mu cyimbo cyo kwiringira bita abashumba b'itorero. Aho niho honyine haboneka ukuri kutavanze n'ibinyoma. Dawidi aravuga ati mfite ubwenge buruta ubw'abigisha banjye bose, kuko ibyo wahamije ari byo nibwira. Ndajijuka nkarusha abasaza, kuko njya nitondeye amategeko wigishije. Abemera ubutegetsi bwa kimuntu n'imihango y'idini cyangwa imihango ya ba sekuruza bakwiriye kwitondera umuburo uri mu magambo ya Kristo, aho yavuze ati bansengera ubusa, kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Aya magambo ngo arerekeza ku bantu bose bagendera ku mihango, bemera ubutegetsi bwa kimuntu n'imihango y'idini cyangwa imihango y'abande ya ba sekuruza, ngo basorerwaho n'aya magambo ngo bansengera iki? Bansengera ubusa. Burya iyo mu nyigisho wiga ari ukuri ariko kuvanze n'akanyoma gato, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ubugendeye ku mihango y'idini, imihango ya ba sekuruza, ubutegetsi bwa kimuntu, noneho ngo ubukwiriye kwitondera umuburo w'amagambo ya Yesu avuga ngo bujya no gusenga usengera iki? Usengera ubusa, kuko inyigisho wigishwa ari amategeko y'iki? Y'abantu. Noneho mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe umuzingo ni wa mbere 242 chapitre ndaza kuyibaha mageze, hari andi magambo 242 icyigisho cya 25. Uwiteka azashyira mu murimo we imbaraga nshya, uko ibikoresho umuntu bye bizajya byumvira itegeko ryatanzwe ryo kujya kwamamaza ukuri. Uwavuze ko ukuri kwe kuzarabagirana iteka ryose azamamaza uko kuri akoresheje ubutumwa bukiranuka. Aranditse ngo azamamaza ukuri akoresheje intumwa zikiranuka, zizavuza ijwi ry'impanda riranguruye neza. Ukuri kuzanengwa, guhindurwa urw'amenyo kandi gusuzugurwe, ariko ko kuzajya kurushaho kugenzurirwa hafi kugasuzumwa, niko n'umucyo wako uzarushaho kurabagirana. Nk'itorero tugomba guhagarara dushikamye ku rufatiro rw'ukuri kw'iteka ryose rwabaye ingingo isuzumwa kandi igeragezwa. Tugomba guhagarara dushikamye ku nkingi zikomeye zo kwizera kwacu. Amahame y'ukuri Imana yahishuye niyo rufatiro nyakuri rwo kwizera kwacu gusa, niyo yatugize abo turi bo. Imyaka yatambutse ntacyo yagabanuye ku gaciro kayo. Umwanzi ahora yihatira gukura uko kuri mu mwanya wako ngo agusimbuze inyigisho zipfuye. Azakoresha uburyo bwose bushoboka ngo agere ku migambi ye y'ubugome bukaze, ariko Uwiteka azahagurutsa abagabo bazi gushishoza neza, bazamenya gushyira uko kuri mu mwanya wako nk'uko kwabagejejweho muri gahunda y'Imana. Aya magambo arakomeye. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko ngo muri uyu murimo uheruka Uwiteka azashyira imbaraga nshya nzima, azafata ibikoresho muntu ngo bizajya kwamamaza ukuri mu birere bitandukanye, kandi baratubwiye ngo akoresheje intumwa ze zizavugira ijwi ry'impanda riranguruye neza. Ukuri kuzanengwa, guhindurwa urw'amenyo kandi gusuzugurwe, ngo ariko uko kuzajya kurushaho kugenzurirwa hafi no gusuzumwa, niko umucyo wako uzarushaho kurabagirana. Mbese ntitwavuga ngo amena? Nk'itorero tugomba guhagarara dushikamye ku rutare rw'ukuri kw'iteka ryose. Baravuze ngo rwabaye ingingo isuzumwa kandi igeragezwa. Tugomba guhagarara dushikamye ku ngingo zikomeye zo kwizera kwacu. Tugomba guhagarara dushikamye ngo ku ngingo zimeze zite? Dushikamye ku ngingo zikomeye zo kwizera kwacu. Amahame y'ukuri Imana yahishuye nibwo rufatiro nyakuri rwo kwizera kwacu gusa, niyo yatugize abo turi bo. Imyaka yatambutse ntacyo yagabanuye ku gaciro kayo. Umwanzi ahora yihatira gukura uko kuri mu mwanya wako ngo agusimbuze inyigisho zipfuye. Azakoresha uburyo bwose bushoboka kugira ngo agere ku migambi ye y'ubugome bukaze, ariko Uwiteka azahagurutsa abagabo bazi gushishoza neza, bazamenya gushyira uko kuri mu mwanya wako nk'uko kwabagejejweho muri gahunda y'Imana. Noneho rero nguwo umurimo w'ubugorozi ni ukwerereza ukuri ku ijambo ry'Imana, ariko ijambo ry'Imana ritubwiye yuko abazaba bahagarariye uko kuri
mu gitabo cy'umubwiriza igice cya 10. Noneho tugiye ku ngingo ya nyuma itubwira ngo icyo bumarira ubwakiriye. Ubugorozi ni uguhagarara ku mahame, ni ukuyerereza. Ariko se iyo ubwakiriye bukumarira iki? Ndihutira kumubwiriza igice cya 10, igice cya 10 umurongo wa 11. Haragira hati: umugombozi iyo ariwe n'inzoka atigomboye aba yaramaze iki? Hari icyo aba yaramaze? Niko hano handitse, umugombozi ugombora abandi iyo aramutse ariwe n'inzoka ntiyigombore ntacyo aba yaragenze ati, ntacyo aba yaramaze, aba yararimo kubeshya. Iyo ubugorozi tubwakiriye, ijambo ry'Imana ritweretse yuko ubugorozi ari ugusubiza gahunda ku mahame, ari uguha abantu ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ariko iyo umuntu abwakiriye nawe muri we hari icyo bumumarira. Niyo ngingo ya nyuma tugiye gusorezaho, icyo bumarira ubwakiriye. Icya mbere ni uko bumugorora, kuko umugombozi aramutse ariwe n'inzoka aba yarakwiye kugenza nawe, aba yarakwiye kwigombora. Sibyo hari? Ubugorozi bufite ingingo bumarira umuntu mu mutima we bumaze kumugeramo. Icya mbere, aba umukristo muzima. Icya kabiri, agira imico yo gusenga. Gatatu, bumushyiramo ubuvandimwe bushyitse. Icya kane, yerereza amategeko y'Imana. Gatanu, bumutera gukura amaso ku bantu. Gatandatu, abera abandi umugisha. Karindwi, agira umwete mu gukoresha impano Imana yamuhaye. 8, umuryango we uba muzima. 9, agira amagara mazima. Ndagenda mvuga imwe kugira ngo tuzamukane. Ntacyo byaba bimaze uramutse warakiriye ubugorozi ariko butaraguhinduye. Ingingo ya mbere, butuma b'umukristo ubukristo buzima. Mu gitabo mfite hano cyitwa ivugabutumwa, cyangwa se ni ivugabutumwa mu Kinyarwanda. Hari amagambo nshaka gusoma muri iki gitabo, 225. Amahame cyangwa kumwizera w'itorero ntibisimbura guhinduka. Abantu bose baba bakomeye n'aboroheje, iyo batahindutse nta n'umwe uruta undi. Abantu bashobora kureka amahame amwe bakayoboka andi. Ibi birakorwa kandi bizakomeza gukorwa. Abayoboke b'inyigisho za gipapa bashobora kuva muri Kiliziya Gatolika bakajya mu Baprotestanti, ariko bashobora kutagira icyo bamenya ku busobanuro bw'aya magambo ngo nzabaha umutima mushya, mbashyiremo n'umwuka mushya. Kwemera inyigisho nshya no kwifatanya n'itorero runaka ntibigira uwo bizana ubugingo bushya, kabone n'ubwo iryo torero ifatanije naryo ryaba ryubatse ku rufatiro rw'ukuri. Kwifatanya n'itorero runaka ntibisimbura guhinduka. Kwiyandikisha mu itorero runaka ukayoboka amahame yaryo ntacyo bimarira umuntu iyo umutima utahindutse by'ukuri. Kuri iyi ntambwe ari nayo ikomeye cyane, hano batubwiye yuko kuba uyobotse amahame y'ukuri ntabwo bisimbura guhinduka. Umuntu ashobora kuyoboka amahame y'ukuri ariko ntagenze ate, ntahinduke. Ibyo birashoboka. Hano baratubwiye ngo abayoboka b'inyigisho za gipapa bashobora kuva muri Kiliziya Gatolika bakayoboka ku Protestanti. Abantu bashobora kuva mu Gatolika bakaba abagorozi, bakava mu Badive bakaba abagorozi, ngo ariko batarasobanukirwa ijambo rivuga ngo nzabaha umutima umeze ute, umutima mushya. Baravuze ngo kwemera inyigisho nshya no kwifatanya n'itorero runaka ntibigira uwo bizana ubugingo bushya, kabone n'ubwo iryo torero yifatanije naryo ryubatse ku rufatiro rw'ukuri. Kwifatanya n'itorero runaka ntibisimbura guhinduka. Amaturo yawe ntiyasimbura guhinduka, kuririmba ntibyasimbura guhinduka, kubwiriza ntibyasimbura guhinduka. Guhinduka niyo ngingo ya mbere y'abemeye ubutumwa. Muri iki gitabo ndongera nsome andi magambo 345 haranditse ngo ubuzima butangira umuntu akimara guhinduka. Nasomye ibyerekeye iki gitekerezo gitangaje
banzaniye umusaza w'imyaka igera kuri 70 cyangwa 80, kandi yari ameze nk'aho ari urwibutso rw'imbabazi z'Imana. Namubajije imyaka y'ubukuru afite, yanyitegereje akanya gato, arangije ansubiza adedemanga, ari nako amarira asohoka ku matama ye ati, mfite imyaka 2. Namugaragarije ko ntangaye, maze noneho arambwira ati, mbere y'imyaka 2 ishize nabagaho nk'umuntu wapfuye. Ubwo nari ntarabona ubugingo bushangwe na Kristo mu Mana, sinari nzi kubaho icyo ari cyo. Imyaka y'ubupagani, imyaka utarahinduka, iyo myaka ntuburiho. Ijambo ry'Imana, Imana ikubara neza iyo utangiye umurimo wo guhinduka. Uyu musaza ngo yari amaze imyaka hagati ya 70 na 80, ariko uwo madamu we tamubaza ati ufite imyaka ingahe? Aramusubiza ngo mfite ingahe? Mfite 2. Aramubaza ati ese ufite 2 gute? Aratangara. Undi aramubwira ati, mbere y'imyaka 2 ishize nabagaho nk'umuntu wapfuye. Ubwo nari ntarabona ubugingo bushangwe na Kristo mu Mana, sinari nzi kubaho icyo ari cyo. Imana ibara umuntu iyo itangiye umurimo wo guhinduka. Rero iyi ntambwe batubwiye ngo nta kindi kuba warayobotse amahame y'ukuri, ntabwo bisimbura kugenza gute, ntabwo bisimbura guhinduka. Ushobora guhindura inyigisho ukava muri imwe ukajya mu yindi, ariko utarahinduka. Ijambo ry'Imana risaba ko iyo abantu bemeye ubutumwa bwiza bubahindura, imibereho yo mu gihe cyashize igahinduka, umuntu akaba icyaremwe gishya, ibya kera bikaba bigenje bite, bikaba bishize. Muzabisoma n'ubundi mu gitabo cyitwa ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa 2, chapitre ndaza kuyireba nitonze, haranditse ngo hari umurimo wo gukorera amatorero yacu, hari umurimo ukomeye wo gukorera amatorero yacu, ngo nuko buri mwizera wese aba umukristo. Ntabwo ari uko buri mwizera amenya gutura, amenya kuririmba, amenya indirimbo za 350. Hari umurimo ukomeye wo gukorera amatorero yacu, nuko buri mwizera wese aba umuki, aba umukristo. Niwo murimo uruta iyindi yose. Iyo wemeye ubutumwa aba ari intambwe ya mbere, ariko Yeremiya yavuze ngo mugorora inzira zanyu n'iki, n'ingeso zanyu. Iyo bavuze inzira ni amahame, kuyahagararamo neza, ugasenga upfukamye, ugatanga icyacumu aho gikwiriye gutangwa, ugasengera ku musozi ntujye mu rusengero, ukabatizwa mu mazi menshi, n'ibindi. Ibyo byose nibyo bita kugorora amahame, ariko mugorore n'iki, n'ingeso. Noneho ijambo ry'Imana nguko uko ijambo ry'Imana ritubwira, riratubwira ngo ijambo ry'Imana ritubwira ngo nuko buri mwizera wese umurimo wo gukorera amatorero yacu, nuko buri mwizera wese ahinduka umukristo. Biba biteye ubwoba muri aya madini yo hanze, kuko ukuri nako kuteza, ukuri ntabwo kweza. Izina rya Gikristo ryamaze guhinduka ibintu byoroshye, ku buryo sinzi niba nigeze numva ngo yari agiye gusambana ariko afite Bibiliya, ngo ari yibwira ngo buno tugiye gusambana kandi nzi ko Bibiliya uri imfura, ngo nta mfura idahezwa, ngo ugumye hano nanjye mu kanya ndaje. Izina ry'ubukristo risa n'iryamaze guta agaciro cyane, ku buryo umuntu kukubwira ngo ni umukristo, ni umurokore, ni umuntu w'umukristo, oya, ujya usanga ahanini mu kabari. Wenda njya nkunda kubivuga, mu kabari ushobora gusangamo Petero na Yohana bombi basinze, ugasanga Aburahamu na Mose bari kurwanira icupa, Sara na Aburahamu bari gutandukana, bari gukora divorce. Mu nkiko bajya bakubaza ukurikiranye muno aha mutuye, ukinjira mu bukristo ukabugutese abatarabatizwa, nkaho ntuye kandi ni hagari, umuntu nzi utarabatizwa n'umwe. None abiba ibitoki by'abandi n'ibijumba n'uwo. Ushobora gusanga uri gukura ibirayi yitwa Paulo w'umujuru. Isi turimo ya Gikristo
ngo abantu bamaze kumenyera iby'ubukristo kumva yuko ubatizwa cyane cyane nk'abakecuru agiye avuga ati ubu ngiye gupfa ntafite aho baza buriya nimfa bazampamba gute ndi umupagani ati ngaho nanjye mushyiremo mumukristo muzabona ukuntu mumpamba. Ibyo byose ngo ni umukino Satani akina kugira ngo agerageze kuvanga ubukristo n'ubupagani, akwizeza ibitariho uzahitanwe nabyo. Uwo niwo mugambi wa mbere. Ubutumwa bwiza nuko buri mwizera wese bwakiriye ahinduka umukristo. Icya kabiri nuko umwuka wo gusenga uzuzura buri mwizera wese. Mwizera wese w'ubutumwa umwuka wo gusenga uzamwuzura. Ntabwo ari umwuka w'abapendi, ntabwo ari umwuka w'abarokore wandi wo gutitira, ahubwo ni umwuka w'amasengesho. Buriya Satani ni umuhanga. Aya madini ya Giprotestani yahaye umwuka wo gusenga, ayambura kubaha amategeko y'Imana. Natwe duha kubaha amategeko y'Imana, atwambura umwuka wo gusenga. Uyu usanga abantu muri za Kanyarira n'ahandi, umugabo ataye Prado ku muhanda yikoreye ikibira kizamukanya cyikoreye ku mutwe, ngo nibigerageza agiye gutura mu mpinga y'umusozi ngo Imana imwemere. Abandi bamara icyumweru bari kwiruzuza ngo Imana ibemere, inzara yamara kugera mu mubiri, amaso akareba ibirorirori, ati mbonye amakanzu yanjye ari gutambagizwa mu ijuru, atubwa ijuru namaze kuribona, agataha anejejwe nuko Imana yamwemeye kandi ari inzara. Satani ari gukina umukino ukomeye cyane. Abantu ibibazo byabo ntabwo bakimenya kubitura Imana, ngo babiture Imana mu masengesho, kuko muzi yuko inzira zidatsindwa kwa Satani ari ebyiri. Satani adashobora gutsinda ni ugusenga no kugenza ute no kwizera no gusenga. Bavandimwe, ngaho ibisubizo by'abana b'Imana bizabonekera ni abagabo n'abagore basenga. Intambara ikomeye katubwira ngo bazaba bashorewe n'imbaraga ya rutagenza gute ya rudakumirwa. Ni abagabo n'abagore bazaba basenga. Hari amagambo abantu basoma bari kwirukankaho bari gutambuka yo mu byakozwe n'intumwa ashaka kubasomera kugira ngo wenda muyumve neza. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 6 umurongo ni wa 2. Abo 12 bahamagara abigishwa bose bati ntibikwiriye ko turekera kwigisha ijambo ry'Imana kwicara ku meza tugabura, nuko bene data mutoranye muri mwe abantu 7 bashimwa buzi umwuka bara n'ubwenge, ariko twebwe tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Intumwa ntago zabwirizaga gusa, ahubwo baravuze ngo tuzakomeza no kugenza ute, tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'iki. Gusenga ni inzira imwe Imana yateganirije itorero ko ari ryo rizifasha gutsinda. Satani nawe niyo ntwaro yafasha kuruta izindi ikintu cyose. Ibibazo umuntu afite ntajya amenya kubisengera, ahubwo iyo umaze kubibwira mwene so wumva uruhutse aho kubibwira nde. Kubazasoma amasengesho bayanditse mu bitabo byinshi, ariko ndasoma mu gitabo cyitwa ubutumwa bwatoranijwe, umuzingo ni wa mbere, paje yaho y'ijana na 39. Amasengesho arakenewe mu mibereho yo mu itorero. Amasengesho arakenewe mu mibereho yo mu rugo, mu itorero no mu murimo w'ivugabutumwa. Imbaraga iboneka mu isengesho risenga mu mwete izwiho bukeya. Izwiho bungana iki? Iyo itorero ryasenganaga gukiranuka ntibyabonekamo amakosa muri byinshi, kuko iyo habayeho gutakambira Imana ubudahwema haboneka umusaruro ushimishije. Igihe itorero zakangukira kuzirikana guhamagarwa kwajyo kwera, amasengesho asenga mu mwete n'imbaraga akarushaho kuzamuka mu ijuru kugira ngo risabe umwuka wera kubatoraniza umurimo n'inshingano byo gukiza imitima. Dufite isezerano rigumaho ngo Imana izegera umutima wose uyishaka. Ngiyi ingingo ya 2 izaranga abazaba baremeye ubutumwa bwiza, nuko bazaba ari abagabo n'abagore, abasore n'inkumi basenga. Ingingo ya 3 nuko ubutumwa bwiza buzaduha ubuvandimwe bushyitse. Ubuvandimwe bumeze bute? Bushyitse.
mu bintu Satani arwanya, ndagerageza kubisoma muri iki gitabo Ibihamya umuzingo wa 2 310. Kwizera ko dufite ububiko bw'amategeko y'Imana, kandi duhamya ko dufite umucyo mwinshi n'umugambi uhanditse udafitwe n'andi madini. Kubw'ibyo dukwiriye kwerekana imico iboneye cyane no kwera kuzima, bitewe n'uko bimeze bite. Dufite ububiko bw'amategeko y'Imana, dufite umucyo mwinshi n'umugambi uhanditswe udafite n'andi madini. Kubw'ibyo dukwiriye kwerekana imico ikomeye no kwera kuzima. Ubutumwa bukomeye bwahawe abantu bakiri umucyo ukuri kw'iki gihe. Uwo mucyo ukwiriye kumurikira inzira y'abantu bari mu mwijima. Nk'abizera b'Itorero rigaragara n'abakozi bo mu ruzabibu rw'Uwiteka, dukwiriye kugerageza n'ibidashoboka kugira ngo habeho ubumwe n'urukundo muri bene data. Ngo muri bene so ukwiriye kujya ugerageza n'ibitagenza gute n'ibidashoboka, ariko hagati yawe na bene so ngo habeho iki? Habeho ubumwe n'urukundo. Muri iki gitabo kuko ndahagaruka paje 89 hari niba ntibeshye 87, ariko bene data ndabinginga mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo mwese muvuge kimwe kandi he kugira ibice birema muri mwe, ahubwo muhurize hamwe muhuje umutima n'inama. Ubumwe butera imbaraga, amacakubiri atera intege nke. Iyo abizera kuri kw'iki gihe bahuje bakora ibikomeye. Satani abisobanukiwe neza, nta gihe ahindura ukuri mfabusa nk'ibyo yashyize mu bwoko bw'Imana, amacakubiri no gusharira. Ukuri guhinduka imfabusa kugahinduka zeru ngo yashyize mu bwoko bw'Imana iki n'iki. Hepfo baravuze ngo isi iraturwanya, amadini nayo ari kuturwanya, bidatinze n'amategeko y'igihugu azaturwanya. Gukenera kwegeranya inkokora ntabwo byigeze bikenerwa mu bana b'Imana ngo bibe ingenzi nko muri iki gihe cya none, kubera ko dufite ibiturwanya bingahe? 3. Isi iraturwanya, amadini nayo araturwanya, bidatinze n'amategeko y'igihugu azaduhagurukira. Nicyo gitumye abana b'Imana bakwiye kwegerana cyane. Impamvu dusangiye dosiye imwe. Mwari mubizi ko dusangiye dosiye imwe? Ubu biramutse bihindutse gatoya, babaga bafite imyenda y'urukara bakaza bati mujye imbere, yaba uwaje ari umushyitsi, yaba umazemo imyaka 10, dosiye zaba ari zingahe? Yaba ari imwe. Ndebera tugeze muri gereza habayo ikijerekani, sinzi n'abahita ikijerekani nabo ikiduki. Muri gereza habamo ikiduki bakata umutwe cyitwa mukecuru. Icyo kiduki bagitunganirizamo ibintu bikorerwa mu nzu kubera ko haba hakinze. Ushaka kwibohora n'imwe ajya, ushaka kwituma n'imwe ajya igihe hakinze. Murukumva ari cyiza. Iyo mugezemo ni ukubabwira ngo mukecuru amaze iminsi yarabuze abamufumbata, mujye kumufumbata. Noneho reba bantorane n'uwo twangana tujye kumufumbata twembi, ubwo mukecuru nta mufumbata ari umwe, ahubwo muhurizaho muri babiri ngo mukecuru ashyuhe, ukahahurira n'uwo wanga. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo dukwiriye kugerageza n'ibidashoboka ngo habeho ubumwe muri bene data. Ari umugabo umwe ndavuga wenda wagerageje, ndavuga babiri. Uwa mbere yasanze umujura ari kumwiba ibirayi, arangije aramubwira ati wahereye aho bitari, aho ntabwo bihari, jya mu mubande ukuremo umutwaro wuzuze ntuzagaruke. Ibyo ni ibidashobokera kamere, nibyo hari. Arundi byari kuba ari ibibazo. Undi ni Aburahamu. Aburahamu yari yarahawe Kanani nk'umuragwa, ajyana n'umugabo witwa Loti. Umugore wa Loti akaba mubi mu mibanire, akajya ngo atanga imbere kureba aho ubwatsi buri, akabwira abashumba bakaba ariho baragira. Aburahamu abashumba bakaragira aho inka za Loti zanyuze,
habaho intonganya hagati y'abashumba ba Aburahamu n'aba Loti. Aburahamu abireba kure agerageza n'ibidashoboka, aravuga ati twe gupfa ubusa kuko turi abavandimwe, igihugu kiri imbere, hitamo n'ujya iburyo ndajya hehe, ndajya ibumoso. Ibyo ni ibidashoboka. Aburahamu iyo aba imfura mbi ariko y'imfura yagombaga kuvuga ati rero wa mwana we waje unkurikiye, urabona ko ntacyo turi gupfa usibye umugore wawe uri kutuzambiriza, ariko kugira ngo dushwane subira iyo navuye na ya mirima yangira iyo uzayihinge, twe gushwana nanjye mbe muri Kanani nawe ube muri Uri, iyo hirya nasize y'imirima uzagiye kuyihinga. Ariko Aburahamu agerageza n'ibitagenza gute. Loti agira ubwenge buke atoranya aheza, nawe hamugiraho ingaruka. Ku bazasoma amateka, ubu Loti nta muntu agira abamukomotseho, bose barapfuye barashira. Abakobwa be babyaye bamubyariyeho abana, Loti izina rye rirasibangana kugeza n'uyu munsi bitewe no gutoranya nabi. Ariko ndavuga ni Aburahamu kugerageza n'ibitagenza gute. Nukubera icyo umwizera apfa n'undi igihumbi bakaba bashwana bagatana, kandi igihumbi kitaguze ubukristo. Baravuze ngo ubumwe bw'itorero ni ikimenyetso kigaragaza ko Imana yatumye Yesu mu isi kugira ngo ayikize. Ni igihamya ndahakanwa bisi badashobora gusenya. Niyo mpamvu Satani ahora ibihe byose ku murimo kugira ngo asenye ubwo bumwe n'uwo mushyikirano, kugira ngo abatizera nibabona ubuhakanyi n'amacakubiri no kujya impaka mu bavuga ko bizera ukuri basharirirwe n'idini maze bikomereze mu kutihana. Imana irasuzugurwa n'abantu bavuga ko bizera ukuri ariko kandi ntibumvikane maze bagashiburana bamwe ku bandi. Satani n'umurezi ukomeye wo kurega bene data, kandi abantu bose bishyira kuri uwo murimo nk'uwo babarurwa mu murimo we. Bavandimwe, mureke urukundo rugwire. Pawulo yabyanditse kandi we konza kurabona vuba mu gitabo cy'Abatesalonike. Iyo ubutumwa tubwakiriye budushyiramo ubuvandimwe, igice cya 4 ugwa mbere umurongo wa 9. Ariko ibyo gukunda bene data ntimugomba kubyandikirwa, kuko ubwanyu mwigishijwe n'Imana gukundana, ndetse musigaye mukundana bene data bose muri Makedoniya hose. Ariko bene data turabahugurira kugira ngo murusheho kugira urukundo rusaze. Murusheho kugira urukundo rumeze rute? Abantu bagiye barababwira ngo murakabya aho kugira ngo bavuge ngo murangana. Bagiye bavuga bati ariko kuki mukabya cyane gukundana? Urukundo rwanyu ngo rugenze rute? Rusage rube rwinshi. Ariko ngo nta nubwo abantu bari bagakwiye kubyandikirwa gukundana kuko ni inyungu yabo. Ngibyo ibizaranga abemeye ubutumwa bwiza, nuko bazagira ubuvandimwe bushyitse aho bazaba, aho umugorozi azaba ari, umugorozi wo ku Kibuye, uwo muri Ruhengeri, uw'i Kigali, bose bazaba bari kimwe, bakundanye, bafite icyerekezo kimwe. Icya gatatu ni ukwerereza amategeko y'Imana. Ni 4 ni ukwerereza amategeko y'Imana. Ndibanda cyane ku ihame ryitwa Isabato. Abagorozi bazaba ari abantu ngo berereza amategeko y'Imana, nk'uko mwiyerekwa Madamu Wetirezwe itegeko rya 4 rifite umucyo mwinshi, ngo nabo bazaryerereza bahirimbanire kuri kiranukaho nk'uko ijambo ry'Imana ribihamya. Icya 5 ni ugukura amaso ku bantu. Bazaba ari abantu bazi yuko kwiringira abantu, uwiringira undi muntu agenza ate avumwe. Mu gitabo n'ubundi cy'uwifuzwa ibihe byose ndaza gusomamo aya magambo kuko turi kwihuta. Mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose hari amagambo nshaka gusoma. Bazaba ari abantu batubatse ku bantu ahubwo bubatse kuri Yesu. 387 hari iri jambo ni mu cyigisho cya kangahe umucyo w'ubugingo, ni icya 51. Iyo ubutumwa bw'ukuri bugaragajwe, bake gusa nibo bashobora kwibaza ngo mbese ni ukuri, ahubwo baribaza ngo ninde uhagarariye uriya murimo. Akenshi iyo barebye umubare mwinshi w'abakiriye uko kuri, ikibazo kibazwa ni iki ngo hari umuntu n'umwe wo mu banyabwenge cyangwa mu bayobozi b'idini wabyemeye. Ugukiranuka nyakuri ko muri iki gihe
ntigufitwe na benshi nk'uko byari bimeze mu gihe cya Yesu. Bagira ishyaka ryinshi ryo gushaka ubutunzi bw'isi maze bakirengagiza ubutunzi buhoraho. Kuba ukuri kutakirwa n'abantu benshi cyangwa se ngo kwakirwe n'abakomeye bo mu isi cyangwa abayobozi b'iby'idini, ibyo si byo bikubuza kuba ukuri. Ijambo ry'Imana rya ritubwira ngo abantu benshi bakabakabwa n'ingingo bakabona ukuri ari ukuri, ariko bajya bibaza ngo mbese ni bande mu bakomeye babwakiriye? Ariko baratubwiye ngo kubidi ukuri kutakirwa n'abayobozi b'amadini cyangwa ntikwakirwe n'abakomeye ntabwo bibuza ukuri guhinduka iki? Guhinduka ukuri. Nihutira hirya ni ukubera ubutumwa buduhamagarira kubera abandi umugisha. Ubwo na Itangiriro 12 umurongo wa mbere, va mu gihugu cyanyu usiga umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe kandi nawe uzaba umuki, uzaba umugisha. Ubutumwa bwiza iyo tubwakiriye abagaragu b'Imana abamaze kubwemera, ijambo ry'Imana ridubwira ko uko kuri kubahindura umugisha. Umukene akarira iwawe, imfubyi karira iwawe, umupfakazi akarira iwawe, bakanezerwa nuko bagize icyo bagukuraho. Nibwo uba wemeye kuba umukristo ugahinduka umugisha, kuko umugisha ntacyo wimarira. Amafaranga ni umugisha ariko ajya yirya hari oya. Inka ni umugisha, ntiziraterana ngo zinywewe n'ijerekani imwe arizo mu gikuyu. Umuntu nawe yabaye umugisha, abandi bamubonaho ibyiza, ubugira neza bwe ntabwo bugarukira kuri ngo yibere umugisha, ahubwo abera n'abandi bose umugisha. Igice kizaranga ko abantu bemeye ubutumwa bwiza ndaza kubisoma wenda ngana ku musozo. Ikindi nicyo bise umuryango mwiza. Umuryango mwiza, ubutumwa bwiza bugeze mu mutima bwinjira mu muryango, nk'uko umuhanuzi Malaki yabivuze. Ijambo ry'Imana ritubwira muri aya magambo, Malaki ndihuta, igice cya gatatu, mu zindi Bibiliya ni cya 4, umurongo ni wa 5, mu zindi ni 23. Aranditse ngo dore nzabohereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba butaragera, uwo ni uzasanganya imitima y'abana n'iyabase, kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Uyu murimo w'ubugorozi ni umurimo ngo wo gusanganya imitima y'abana n'iyabase. Ubutumwa bwiza bugeze mu mutima w'ubwakiriye, iyo ari umwana akorera umubyeyi ibintu bigera muri 3. Muzabisoma mu bakurambere n'abahanuzi ngo amubera inkingi yegamira ageze mu zabukuru, aberaho kumwakira imitwaro yo muri ubu buzima, akamubera ihumure. Ni ukuvuga ngo umubyeyi iyo afite umwana amaze gukura yemeye ukuri, ajya abwira umubyeyi ati wavunitse ntaravuka, ntuzongere kuvunika. Guhera uyu munsi umubyeyi yaba akiryamye akumva umukobwa ari gukubura hanze, ari nka 10:10 akumva umwe uri kuvuga hanze, umubyeyi ari mu buriri akanezerewe. Umubyeyi yaba ari kuvuga ati ya migozi nasize mu kabande ubu koko nzayizamura wa musozi n'izuba riri kuramuka, yajya kubona akabona umusore we mu gitondo ari kuza yakuye ikoti tuturyamwishe, tese mwana wanjye uvuye he? Ati ya migozi nageje mu ntabire wowe uje gutera. Ngo ni umuhanuzi butubwira yuko azatanganya imitima y'abana n'iyabase, hagati y'abagabo n'abagore ntihazongera kubaho kwicekana ko bazaba baremeye ukuri. Nguyu umugambi w'ubutumwa bwiza, igihe abagabo n'abagore babanye nk'amabandi ntabwo bazaba baremeye ukuri. Mperutse kumva umugore umwe, umugabo yasize telefone aribesha ajyana y'umugore, umugore abyutse asanga hari y'umugabo. Igihe yaratuje umugabo ari kuvuga ati none ndakoresha iki ku kazi, yagiye kumva yumva telefone iramuhamagaye, ari y'umugore iri kumubwira ngo yari y'umugabo iri guhamagara, azi ko ari umugore ari guhamagara, iri kumubwira ngo uyu mugabo wawe ataza ngo twari kuri kesha. Umugabo ati burya ni ku rugo rwanjye rwasenyutse. Umugore nawe igihe yari ari mu rugo yumva telefone irasonye, mu kuyitaba yumva ni umugore uhamagaye,
ari kumubwira ngo yanzu yamaze kuzura wubakiye wa mwana uzaze tuyitahe. N'umugore nawe ati burya amafaranga yacu naha yashiriye. Buri wese yarebutse afite umujinya n'undi afite undi. Umugabo akireguka umugore ati mbwira umushahara bujya washiriye mu mazu wubakira indaya zawe. Umugabo nawe ati nanjye mbwira iyo ntaza mwari kurikesha bujya. Kibaye kimwe kuri kimwe. Ijambo ry'Imana ritubwira ko abazemera ubutumwa buzabahindura biringirwa. Umugore yakwitaba telefone yawe umutima ntuzamuke kuko uzaba umutima wawe utakurega ikibi. Muri iki gihe kiriho cy'ubukristo bumaze nk'ububandi, ngiyi imiryango iriho abagabo n'abagore babanye nabi bitewe nuko batemeye ubutumwa ngo bukoreye mu mitima yabo. Ariko ubugorozi niba bwakira, abagabo n'abagore bazavuga rumwe, nta uzajya guha amafaranga undi yihishe, nta uzahisha konte mugenzi we, bazabana buzuzanya kandi buri wese ahagaze mu mwanya Imana yamugeneye. Ubutumwa bwiza buzaduhamagara amazima kuko ari wo mugambi w'ubutumwa bwiza. Nuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ukundwa ndagusabira kugira ngo ugubwe neza. Ubutumwa buzaduha kugubwa neza mu mitima kubera yuko mu barwayi 9 baziterwa n'icyaha, ngo umurwayi umwe gusa ni uterwa n'impanuka cyangwa n'ikigeragezo. Indwara 10 ku 10, 9 baziterwa n'icyaha. Umurwayi umwe gusa ni ikigeragezo Imana iba yamwandikiye cyangwa ari impanuka. Icyaha tuzagikizwa no kwemera ubutumwa bwiza, ahasigaye ubuzima buboneke. Ndongera nsubiremo, urwaye igifu giterwa n'ishyari, nubwo watumiza abagorozi bo kwisi ngo bamuvure ntiyazakira. Urwaye umwijima uterwa n'ishyari n'amahane no kutumva abandi, uwo mwijima ntuteze kuzakira nubwo onyozo mu isi zose bazimuteraniriza. Ubutumwa bwiza nibugera mu mutima yacu bukagutera kunezezwa n'amahirwe ya mugenzi wawe, ukagira umutima utakurega ikibi, indwara nyinshi zizavamo. Uwo abarwaye za hypertension benshi cyangwa se imivuduko y'amaraso bazitewe no kubona mugenzi wazamuye inzu, yaba yigejeje hejuru umutima ukadiha, ariko ngewe ndasigaye. Ugasigarana n'umwijima, ugasigarana n'umutima bitewe no kutanyurwa n'amahirwe ya mugenzi wawe. Reka nkubwire ko amajyambere ya mugenzi wawe n'ibyiza bye, iyo ufite ubwenge ubifiteho umugabane. Nibyo abantu bose baramutse bejeje ibishyimbo bikera, soya zikera, wowe ukarumbya. Iyo ufite ubwenge uranezererwa kuko uzabigura kuri make. Ariko kubera umutima mubi wa benshi, arabona ibishyimbo bya mwene se, abona ibishyimbo by'umuturanyi, we Imana yaramuhaye impano yo kweza, abihiteho ngo si umushyimbo yejeje ngo none hazasandara. Ibijumba ngo ni umujumba, imyumbati ngo ni ibyumbati. Kubera umutima mubi, indwara zizica benshi babitewe n'icyaha. Reka abemeye ubutumwa bwiza buri muntu wese ahirimbanire kugira ngo ase nabwo. Abatarabumenya, abatarabwemera bafata umwanzuro, kuko mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze haranditse ngo Imana ifite abana bayo bakiranuka mu Badventiste ku izina, ifite abana bayo bakiranuka mu matorero atandukanye yaguye. Ngo mbere yuko ibyago 7 bisukwa, abana b'Imana bazahamagarirwa gusohoka muri ayo madini kandi bazemera ukuri banezerewe. Ubwo n'ubuhanuzi dutegereje cyangwa turi gusohorezwa muri iki gihe ko mu Bagatulika, mu Badive, mu Bayisilamu hose ari abana b'Imana bakiranuka. Ngenda baha urugero rumwe, tugeze duterana ari ku Isabato, hatanga itangazo ryo gufasha abakene bari bafite inzara. Umusaza umwe dutambukaho abyumva mu cyuma riri gutangazwa, yaragiye kunywa inzoga. Arangije aragaruka aravuga ati narinda nywa amacupa 2, ariko numvishe mugiye gufasha abakene, nanjye numva ndanywa rimwe, namwe iringira irindi risigaye murifasha abakene. Ntabwo asenga. Hirya no hino hari abana b'Imana bakiranuka. Turasoreza mu Byahishuwe 18. Ibyahishuwe 18
barahari, mu gaturika barahari, mu badive barahari, mu bapagani barimo. Havuze ngo hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza bwe, arangura ijwi rirenga ati iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa, kuko amahanga yose yanyoye inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu, kandi abami bo mu isi basambanaga nabo, abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubwo butunzi bwawo no kudamarara. Numva ijwi rindi rivugira mu ijuru riti bwoko bwanjye nimusohokemo, kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo, kuko ibyaha byawo byamunanije bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Aya magambo ndashaka ko tuyumva mu buryo bubiri. Uyu marayika wundi wamanutse ava mu ijuru ni ubutumwa buheruka bw'ubugorozi. Kuba afite ubutware bukomeye nihanditswe ngo ni inyandiko. Isi imurikirwa n'ubwiza bwe ni imico y'abazaba baramaze kubwemera. Ubutware bukomeye nihanditswe ngo kuri buri ngingo yose abagorozi bagomba kuba bakoresha handitswe ngo, ariko kuba muri kirisi ni imico myiza y'abazaba barabwakiriye. Ingingo ya kabiri ni ijambo rivuga ngo bwoko bwanjye nimusohokemo. Muri Babuloni nk'uko tumaze kubivuga hari abana b'Imana bamwe banageze hano baje kumva ukuri. Ni gutyo ijambo ry'Imana rizasohora ngo bazakira ukuri kandi banezerewe. Amagambo y'urucanege yavuze ngo ibyo Satani nawe abizi neza, ngo azabyutsa amakangura kinyama muri ayo madini kugira ngo abizeze ko ayo madini ari kumwe nabo. Ubwo niho azabyutsa ibyumba byinshi byo gusenga n'ibindi bitandukanye kugira ngo abana b'Imana bazingitiranywe, ngo ariko abana b'Imana by'ukuri bazava muri Babuloni kandi banezerewe. Reka muri uyu mwanya Imana y'amahoro iduhe kumva neza ijwi ryayo. Twigana ijambo ritubwira ngo ubugorozi buheruka, ubutumwa nta bundi buzabukurikira. Buri mwana w'Imana wese akwiye gufata umwanzuro, uwabwemeye agasa nabwo, utarabyemera agafata umwanzuro wo kwinjiramo, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira ngo mudahabwa ku byago bya Babuloni. Babuloni iremwa, amadini y'ibinyoma aremwa ntabwo wari uhari, inyigisho z'ibinyoma zipangwa ntabwo wari uhari. Ijambo ry'Imana riri gusaba kugira ngo mudahabwa ku bihano bya Babuloni mutarayemyeho. Imana ibiduhera ubuntu mu izina rya Yesu.